Igitondo cyiza none kuri mwese abakunda ikiganiro Romate. Tubahaye ikaze muri ikiganiro cyacu Romate, kandi tubabwira ngo Kristo akomeze kubagirira neza, kubanezeza, kubashoboza, kubabera ingabo ibakingira muri byose. Muhawe ikaze rero muri ikiganiro Romate, kandi tubashimira Imana ko mukunda ijambo ry'Imana. Tugize umugisha none wo kubona uburyo bwo kuvuga ijambo ry'Imana. Reka dushime Imana muri isengesho rigufiya, hanyuma dusangire ijambo ry'Imana Imana yaduhaye. Mwami mwiza, turagushima cyane kuri umwami wacu kandi dukunda. Turagushimira ineza yawe utugira buri munsi. Turagushima ko twitaho, ukatugirira neza, ukagirira natwe, ukadushoboza, ukadufata ukuboko. Mana, iyo dusubiye inyuma tugacika intege, ntuturekura aho gufata ukuboko kwacu. Mana, ibyo ngibyo turabigushimira iminsi yo kubaho kwacu yose. Nta wundi munyempuhwe nkawe, nta wundi munyembabazi nkawe, nta wundi munyarukundo nkawe. Data, niyo mpamvu duciye bugufi mu cyitaro kugira ngo tugirirwe neza nawe, kandi twumve ijambo utubwira. Ngwino ubane natwe rero, utugirire neza, utwigishe kandi ukomeze, uducyahe, uducire inzira muri byose ibyo dukeneye kujyamo bifite umumaro, kandi uduhuze n'abadufitiye umumaro, uduhuze na oportunite nyinshi nziza zishobora gutuma tuwukora bikwiriye. Uduhuze kandi uturinde ibyago by'uburyo bwose byatuma tuva mu ntungane n'urukundo rwawe. Udushoreresha ubugwaneza bwawe mu byo dukora byose, tubona ubwiza bwawe, ineza yawe utanga imbere, faveri yawe tubeho muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen, amen. Karibu na none mu kiganiro cyacu Romate. Tubahaye ikaze, njyewe ni Theogene Kayiranga, ikiganiro ni Romate. Nk'uko bisanzwe ndagira ngo dusangire ijambo ry'Imana mu gitondo, ijambo ry'Imana rigufiya riri mu rwandiko rwanditswe na Yakobo igice cya mbere umurongo wa gatanu. Aravuga ngo, ariko niba hari umuntu muri mwe ubuze ubwenge, abusaba Imana iha abantu bose itimana iticama, kandi azabuhabwa. Ariko rero asabe yizeye ko ari ntacyo ashidikanya, kuko ushidikanya ameze nk'umuraba wo mu nyanja ujyanwa n'umuyaga ushushubika. Umeze atyo iyo kwibwira ko azagira icyo ahabwa n'umwami Imana, kuko umuntu imitima ibiri anamuka mu nzira ze zose. Haleluya. Iri jambo rikomeye cyane nifuza ko tuganiraho muri iki gitondo, kandi ni jambo rishobora kudusunikira mu masezerano yacu tukabona asohozwa ku bw'icyubahiro cy'Imana. Avuga ngo, niba muri mwe bwari umuntu ubuze ubwenge, abusaba Imana, ariko abusaba Imana yizeye ko iyo Mana izamugirira neza ikamuha icyo asabye. Niba hari umuntu ubuze ubwenge, abusabe Imana, kandi ngo abusabe Imana yizeye ko ubwo busabe bwe bwumviswe, kandi yizeye ko ubwo busabe bwe Imana izabusohoresha umurava wayo. Kuko ngo Imana ngo itanga itimana kandi itishama. Haleluya. Natwe dushobora kujya imbere y'Imana tukayisaba bene Data, dushobora kujya imbere y'Imana tukayisaba ibyo dushaka byose, dushobora kujya imbere y'Imana tukayisaba ubwenge, dushobora no kujya imbere y'Imana tukayisaba ubutunzi, dushobora no kujya imbere y'Imana tukayisaba ko ikora ibitangaza hagati muri twebwe. Dushobora kujya imbere y'Imana tukayisaba ibyo dushaka byose. Impamvu ino jambo rije rikasa nk'aho ryongeye kuba ari rishyashya mu mutima wanjye mu cyitondo, nuko ari igihe umuntu areba ibintu bikomeye bisa nk'ibyamugoye, agasa nk'aho avuga ngo, Mana, ibi ntabwo bishoboka, ibi ntabwo bizakunda, ibi ntabwo bizagerwaho, ibi ntabwo nzabibonesha amaso yanjye, uko ndabona imbere yanjye birakomeye. Noneho kureba, iyo dusengera abantu barwaye bafite uburwayi bukomeye cyane bumaze igihe, imitima yacu akenshi yuzura kutizera. Aha ni ukubera ko tuba twarahawe iyo mpano yo gusengera urwaye ngo bakire, ariko imitima yacu yuzura kutizera, tukavuga ngo ntabwo umuntu azakira, iyi situasiyo y'ubuzima ntabwo yavaho, byanyura muri iyi nzira. Twe tukareba imbaraga zacu gusa, tukareba limitations zacu, tukareba twebwe imbaraga zacu aho zirangirira, ariko tukibagirwa ko dukora n'Imana ishobora byose. Tukareba financial crisis turimo, kubura amafaranga, ubukene n'ibindi byose twifuza. Nijoro nahoze mvugana na madamu tuvuga uburyo ki amafaranga yo by'abantu, amafaranga atuma abantu batangira gutekereza uko batatekerezaga, n'abakristo nabo ugasanga barayobye, bafite imitekerereze ipfuye, imitekerereze yabo yose yuzuye irari ry'amafaranga no kurarikira ibyaha n'ibindi byose, bigatuma abantu bajya kure y'Imana. Akenshi bituruka ku hari ibibazo bikemurwa n'amafaranga tuba dushaka, kugira ngo Imana iduhe amafaranga, iduhe oportunite dukemure ibyo bibazo bikemurwa n'amafaranga. Ari igihe umuntu asengeye ibyo bibazo, agasenga
yamara gusenga akaba ntabwo ibintu byose bijya mu murongo, akaba ibintu byose ntabwo bijya ku murongo uko bikwiriye, akumva acitse intege, akumva aranamuza bati ibi ndabiretse, ntabwo bizakunda, ntabwo bizakunda. Ugasa nkaho utereye aho ugasengera situasiyo runaka wabona idakunze ako kanya idakunze ako kanya, kuvuga uti ndabiretse, ndabiretse, ntabwo ibi ngibi bizigera bikunda. Mwene data yajya nkubwire ngo Kristo ni muzima, Kristo aracyari ku ngoma, Kristo aracyakora ibitangaza, aracyakora ibitangaza. Mwene data Kristo aracyarema ibintu bishyashya, aracyakiza abarwayi, aracyaha umuntu impumyi, aracyagenderera abantu akabavana muri krize y'ubuzima barimo, aracyahindura imiryango yari igiye gushwana gutandukana kongera akayunga, aratanga ubwenge. Niyo mpamvu bitubwira ngo niba ari umuntu muri mu buze ubwenge abusaba Imana iha abantu bose iti Imana. Haleluya! Abusaba Imana iha abantu bose iti Imana. Ijambo ryo ngiye kumfasha muri iki gitondo kuri ijambo ryo kuvuga ngo ni Imana iha abantu bose iti Imana, ni Imana iha abantu bose iti Imana. Arongera agashyiraho ngo itishama, ni Imana iha abantu bose itishama, ni Imana iha abantu bose itareba background, historical background, background y'ubuzima bwawe mbi, aho wavukiye umukungu umwivu. Navuze ngo n'abavandimwe tuvuga ngo ntabwo dufite aho duturuka mu miryango ikomeye cyane, ntituzane n'abantu bahambaye cyane, ntabwo dufite amakonekisiyo y'ikirenga, ariko twebwe twizera Imana ishobora byose, ni Imana iha abantu bose iti Imana itishama. Data wa twese ushobora byose, uwo nguwo dusaba tukamusaba ibyo dushaka byose, atari butunegure, atari butugire mu rwongorerano, atari buvuge ngo ejo naraguhaye uyu munsi nkongera, kutubwira niko tumeze, uravuga ngo ejo naraguhaye uyu munsi ntabwo nkongera, ejo bundi hashize naraguhaye, nakugiriye gutya, nakugiriye gutya, uyu munsi ntabwo nkongera. Ariko mwe data uvuga ngo Imana y'abantu bose iti Imana, y'abantu bose iti Shama, y'abantu bose itavuga ngo bigende bityo, bigende na gutya, bigende na gutya, bigende na gutya, y'abantu bose iti Shama. Ariko agashyiraho kondisiyo ikomeye cyane, ariko rero asabe yizeye, ari ntacyo ashidikanya. Mwami wacu Yesu turagusabye umunsi twize duce bugufi cyane, tudashidikanya ko uri Imana yacu kandi udukunda, twizeye udashidikanya ko ibyo tugusabye n'ibyo twagusabye ubyumva. Niyo mpamvu data muri ugusenga kwacu ku iki gitondo, sabira abantu bamaze igihe barwaye, bafite uburwayi bukomeye cyane. Ndasabira uriya mukobwa umaze igihe afite uburwayi bukomeye cyane, bumuteye ipfunwe, bumuteye ipfunwe, bumuteye ikimwaro, kugira ngo umukize mu izina rya Yesu Kristo abe muzima. Amaze imyaka myinshi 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 ategereje igitangaza cyawe, ariko ndamusengera muri iki gitondo kugira ngo abe muzima mu izina rya Yesu Kristo, abe muzima mu izina rya Yesu Kristo, kuko tuzi neza ko utanga byose utimana kandi utishama. Turamusengera, dusengeye na kandi abafite ibibazo by'uburwayi bamaranye igihe kinini cyane, abafite ibibazo by'ubukene bamaranye igihe kinini cyane, abafite ibibazo mu ngo zabo bamaranye igihe kinini cyane, data kugira ngo ubagirire neza. Hari abandi bamaze igihe kinini bategereje amapromosiyo, data turagusabye kugira ngo ugirire neza abo bantu, ubagirire neza, ubateresha intambwe y'ubuzima kubw'icyubahiro cyawe. Hari abamaze igihe bakora bizinesi zaranze zipfa zipfa zipfa, ariko data utanga ikime cy'imigisha yawe muri bizinesi abantu bakora, kugira ngo babone fruition, babone imbaraga zawe, babone umusaruro mu izina rya Yesu Kristo. Abantu bamaze igihe ku kidendezi bategereje kugirirwa neza na abongabo, ubwo iri jambo dusomye uyu munsi wa none, gutanga utimana, gutanga utishama, data niyo mpamvu tuzi imbere yadusenga ngo utugirire neza, wumve gusenga kwacu, wumve gutaka kwacu, maze umanukire kudutabara mu izina rya Yesu Kristo. Uko utanga utimana, abafite ubwenge, abuze wisdom, abuze knowledge, abuze understanding, aho ngaho bajya hose mu mashuri, aho bari mu kazi, aho bose bashoboye badafite ubumenyi buhagije kugira ngo bashobore kuperforminga neza, data ubaha ubwenge bwawe, kuko utanga utimana, kuko utanga utishima, utishama. Ku ijambo ryawe ritubwiye muri gitondo, gutanga utishama, gutanga utimana, gutanga utinuba, gutanga utivovoda, gutanga data wa twese, ukagaba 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 nk'uko ubumana bwawe buri. Data duce bugufi mu gitondo, imitima yacu yuzuye kwizera, uko tubwiye ngo kuko abatizera ngo bameze ngo bashushubikanywa nk'umuyaga mu nyanja, nk'umuraba wo mu nyanja.
kubashushubikaho, ruvuga ngo ibyo bamaze gusengera byose bihita bigenda biyoyoka kubera ko kwizera kwabo ni gucya cyane. Ukwizera kwabo ntabwo kuzuye, ukwizera kwabo nta kintu gushobora kurema. Ariko Data, muri kitondo cyo bugufi cyane, kugira ngo kwizera kwacu kureme amasezerano y'ibyiza wavugaye natwe, kwizera kwacu kudufungura imiryango igiteranyiza ifunguka mbere, imiryango yakomeje dukomanga tukabonera afunze, tugakomanga ntifunguke, tugasenga tukakomanga ntifunguke. Data, muri kitondo wo gusenga kwacu turasinze kugira ngo imiryango yawe ikinguke mu izina rya Yesu Kristo. Waduteguriye ikibuga mu izina rya Yesu Kristo, uyidusatirize mu izina rya Yesu Kristo, tujyemo tubona amahoro aturuka ku kwakira ibisubizo biturutse mu masengesho yacu. Urakoze Data kubwira ijambo tuganije muri kitondo. Ndasabira cyane amaze igihe basengera ibyifuzo by'uburyo butandukanye, by'uburyo butandukanye, basengera kubahuza n'abagabo n'abagore wabateguriye bo kuzabana nabo, aho barahari kandi benshi abategereje Mana nziza, imigisha y'ibyo wabasezeranyije mu bihe bitandukanye, abo ni benshi. Ndabasengera muri kitondo kugira ngo ubagirire neza, wumve gusenga dufite umunsi wa none, tudafite gushidikanya mitima yacu, kuri kumwe natwe kandi utuyoboresha ubugwaneza bwawe. Guno Imana natwe, Mwami Yesu. Dusenge. Mwami wacu Yesu, turagushima kuri Umwami wacu kandi ukunda. Turagushimira urukundo rwawe n'ineza utugira buri munsi. Turagushimira kutwitaho Mwami. Duciye bugufi muri kitondo cy'umugisha, utumaremo ubukene bwacu bwose bw'umutima, dukuremo kutizera, kutizera adashobora kunezeza, dukuremo gushidikanya kose kugira ngo amasezerano n'ibyo twizeye byose waduhaye tuyakire muri uko kwizera kudakoza isoni, muri uko kwizera kudacogora, maze byose ubisoresha umwete n'umurava wawe. Kiza abarwayi bamaranye uburwayi bukomeye igihe kinini cyane, igihe kirekire cyane, afite ibibazo Mungu bagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Abakeneye promosiyo mu kazi ubagirire neza kandi ubazamure mu izina rya Yesu Kristo. Afite business icumbagira ubagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Abo ngabo bose turagushyize imbere yawe kugira ngo ubagirire neza, kugira ngo bakomeze, kugira ngo nabuze ubwenge mu buzima bwa buri munsi, ubahe ubwenge abagore babuze ubwenge bwo kubaka ingo zabo, ubahe mu izina rya Yesu Kristo. Abagabo babuze ubwenge bwo kubaka ingo zabo, ubahe mu izina rya Yesu Kristo. Abana bari mu mashuri biga bakuma bakora ibizamini, ubahe ubwenge mu izina rya Yesu Kristo, babone ikime cy'umugisha wawe, baguke cyane, fungura ubwonko bwabo, fungura imitekerereze yabo, ubahuze n'abanyabwenge bafite umutima wawe w'Imana, kugira ngo basatire ubwiza bw'ibyo wabasezeranyije mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kudukunda, urakoze kwita kuri twebwe, urakoze kudushoboresheje kumva aya magambo muri iki gitondo, kandi urakoze kuyashyize mu nkingi z'imitima yacu mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Amen, amen. Mugire umunsi mwiza, Kristo wabanezeze. Kandi nk'uko bisanzwe ushobora gufatanya nanjye kuvuga ubutumwa bwiza, ushyira ijambo ry'Imana kuri statu cyangwa urisangiza abavandimwe bawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi ushobora no gukora comment hasi, ariko cyane cyane ushobora no gukora subscribe kugira ngo niba ukunda ijambo ry'Imana rikugereho mu gihe gikwiriye, iminsi tuzaba twashoboye kuritambutsa. Yesu akugire neza, Umwami wacu Yesu Kristo akomeze kukuremera umunezero ukeneye muri iki gitondo n'iteka ryose. Amen. Bye. Bye.